Hey la famille, this is your boy DJ Flosing once again kuri Rara Evas TV 250 mu kiganiro Kinya Motivation. Nani uyu munsi ntabwo tubuze gutinda cyane ndagira ngo ntangirire ku ntangiriro en fait uyu munsi tugiye kwiga cyangwa se tugiye kuganira ku kiganiro cyitwa gutangira process yo guhindura ubuzima. Hano ndavuga ngo process yo guhindura ubuzima nta yindi ndagira ngo duhere ku ijambo business. Sibyo? Ndagira ngo twihe igihe cyo kwibaza ngo what kind of topic uyu munsi atuzaniye. Ese kubera iki akunda kuvuga ibintu byo guhindura ubuzima? Ndabivuga kuko hari impamvu ibintera. Nuko en fait nabashije gusobanukirwa ko aba bantu ba Bill Gates ba Jeff uyu wafunze Amazon n'abandi bantu benshi ubwo mpereye kuba hanze nazi kwirwa nza mu Rwanda n'abantu nkatwe bararwara barananirwa barababara en fait n'abantu nta kintu special bafite kuturusha just uretse gutinyuka gutangira. Nuzani wacu mu Rwanda ukareba abagabo bahari bakomeye yenda reba umuntu wese utekereza ugire ukumva wifuje kuba mu buzima bwe nushaka kwibaza ikintu akurusha uzasanga ushaka kumurusha ubwenge ushaka kumurusha ibigango ariko akurusha gutinyuka gutangira. Yemera kwanga duke kuko hari byinshi abona. En fait we ntabwo ari biri hafi cyane areba ibiri kure. Ntuzasanga nk'abantu b'abarevolutionnaire abantu b'abanyapolitike abantu b'abasirikare ugasanga umuntu yari afite ya chairman w'ibintu runaka mu gihugu runaka ariko kubera atari wabo akumva afite inyota yo kuzajya kuba undi urenzeho mu gihugu cye akemera gutakaza za modoka z'akazi za cyacubahiro bamuhaga azi neza ko ari icyubahiro kiri virtuel akareka umunezero akareba kure. Mwibazeho uramubona cyangwa se bibazeho urababona. Ikintu bakurusha nuko batinyutse gutangira. So uyu mwanya tukirangiza ikiganiro nzi neza ko ufite ibintu biri gukurya mu mutima. Ufite ikintu wifuza kuba cyo, ufite ikintu ushaka gutangira, ufite ikintu ushaka gukora. Ntutekereze ngo urabanza ukeneye tuzabona abo muzafatanya urabona abaterankunga. No, tangirira kw'ibyo ufite, tangira kwizo mbaraga ufite, tangira kw'ibyo bitekerezo ufite. Hera aho ngaho. Imbaraga zo gutangira nizo mbaraga zishobora guhindura ubuzima bwawe ukibona wahindutsemo umukire. Uyu munsi rero topic ukuntu nayise gutangira process yo guhindura ubuzima. Nujya guhindura ubuzima akenshi usanga ibintu bihindura ubuzima ni business. Business itangira gute? Uzasanga abantu benshi batangiye business ni meme n'aba business ukora. Akenshi business iterwa na need no kwifuza. Hari icyo kintu abantu bifuza wowe iyo ukizanye iyo bazanye icyo gisubizo uba utangiye business. Urugero ushobora kugera hano mu murenge ntuyemo ugasanga izuba rigiye kutwica dufite inyota tugiye gupfa. Wowe ugasanga hariya hakurya bakora imitobe imeze nk'iyi ngiyi ugahita gufata icyemezo cyo kujya ujya kurangura iriya mitobe ukayizana hariya bishwe n'inyota. Icya mbere ubazaniye igisubizo, icya kabiri barakuha ku mafaranga, icya gatatu urahinduka boss. Hari icyo wakoze kuki ibyo ngibyo bitinya? Ibaze neza urasanga ibintu byoroshye. So noneho ongera wibaze urebe imitwe yacu twebwe abantu cyane cyane noneho twebwe abanyarwanda kuko abanyarwanda nibuze gushyiramo agaparantezi ka generation en fait abenshi dukunze kwibaza ngo kuki abanyarwanda dufite ibibazo muri iyi minsi. Reka ndaguha igisubizo yewe ndatekereza icyo gisubizo sinzi ntekereza n'abayobozi batajya bagitekerezaho cyane n'abantu batekereza cyane mu Rwanda ni ikintu batajya bakunda gutekerezaho ariko nicyo gituma en fait abanyarwanda turi bazi zengi kimwe n'abanyafurika benshi. Reka edeye mbanze mpera aho ngaho. Mwese muzi ordinateur cyangwa se mudasobwa. Mudasobwa ifite programme ikoreraho. Iyi programme kugira ngo uyihindure ushyiremo indi bigusaba kubanza gukuramo ya yindi yarimo kuko ntabwo ibyo zijya zikorana
kirazira mu mashini imwe. Imitwe yacu rero nayo tumeze nka za mudasobwa. Niyo mpamvu uzasanga umwana wo mu giturage naryama nijoro azarota igitoki, arote mu kabari yagiye kunywa icupa ry'urwagwa. Niba kiri n'umwana mutoya yenda se azarota byabaye hatari yari ku muceri. Ariko umwana wo mu mujyi najya kurota azarota yagiye gutembera ari mu jet privé, azarota byandi abahungu muri night club bakunda kubaserereza, azarota narota n'umukobwa ari kumutereta, azarota umwana witwa Igete, arota umwana witwa Alice, ntabwo azarota Veransia cyangwa Kanakuzi. So bivuga ngo ibyo washyize mu mutwe muri mind yawe, ibyo nibyo biguherekeza ubuzima bwose. Ntabwo uzarota gutunga indege iwanyu mutarigize mutunga igitogotogo. Izo ni exception zibaho mu buzima, ariko burya kenshi umuntu arota ibyo abona. So impamvu rero navuze ko Abanyarwanda turize zenge muri iyi minsi, ntabwo ari muri iyi minsi ofete, ni muri izi generation eshatu zitambutse. Nuko duhere kuri generation hari iyacu, hakiya ba papa batubyaye ababyeyi bacu, hakaba n'iy'abasogokuru. Ofete u Rwanda rwatangiye gupfira kuri ba sogokuru, kuko mbere yaho u Rwanda rwari igihugu cy'intarumikwa, rwari igihugu cyubashywe muri region nta wakihangaraga. Ibyo ndabivuga nk'umuntu ubifitiye source z'ishuwa, kuko kamwe mu gapati k'ubuzima bwanjye nabayishurira nuko nagira ubuntu bwo kumenya amateka ajyanye na kiriya gihugu cyacu. Impamvu nagize iyo chance nuko fete nevuriwe muri sinema, ntabwo ari ibintu byo kwishayisha, nevuriwe mu bintu bya sinema, bibana ngombwa ko nyiga muri kaminuza nanayikoramo, donc harimo amadokima nagiye mbasha kureba. Antuko u Rwanda rwa mbere w'umwaduko w'abazungu rwari rukomeye kurusha urw'uyu munsi. U Rwanda rwa cyagiye ntabwo rwagiraga amashinigani, ntabwo rwagiraga imihanda myiza, ntirwari rufite inyubako nziza, ariko rwari rufite imbaraga physique n'imbaraga mentale. Ariko uyu munsi u Rwanda rwatakaye kubera juste izo mpamvu ngiye kubasobanurira. Donc iriya generation y'abasogokuru bari bibereye mu gihugu cyabo, babayeho neza, batekanye, bagendera ku muco wabo. Igihe kiragera bagiye kubona babona batewe n'umunyazi witwa umuzungu. Umuzungu ageze mu Rwanda yahinduye amateka. Umuzungu ageze mu Rwanda kimwe no muri Afurika yose, ikintu cya mbere, reka banze nkubaze ikintu kimwe. Ubu ngewe nje iwawe nkaza kwinstall iwawe, mfite ibyo nkeneye, ngafite iwanjye, ngasanga iwawe birahari, nkaza nkakubeshya ko ngukunda, narangiza abana bawe nkabita amazina yanjye, umugore wawe nkamurongora, intebe yawe nziza akaba ari ngiye wiyicaramo, ahandi wari warahunitse umutungo uzagutunga mu zabukuru nkawutwara, narangiza nkakubeshya ikintu kimwe nkubwira ngo ntuzaniye Imana rukundo. Ese mba ngukunze? Ibyo simbitindaho kuko nzi ko mu benshi munkurikira kuri iyi channel harimo abanyamadini, abakristo n'abisilamu, kuko nimwe mubabaza cyane. Afite bari abaniga batwambiye agaciro kacu, batwibagiza abo turi bo. Uyu munsi ntabwo ukibuka umuntu witwa Umucumutumyi wari umuhanga ku gisoro, uravuga Matayo wari umukoresha w'ikoro niba ntibeshye, akaza gukurikira Yezu. Uyu munsi ntabwo ushobora gutekereza ibigwi bya Kigeli wa kane Rwabugiri, ahubwo uratekereza ibigwi bya Moyize. Rimwe na rimwe unatekereza ukafata ko se uyu muci ibintu avuga n'ukuri. Moses uriya ngo wakuye abantu muri Egypt abajyana muri Israel, ahantu normal ahantu batakora urugendo rw'iminsi ingana, ariko iyo bavuze ngo bagize imyaka magana uribaza ntubyumve. History y'iwacu twarayitanye, dufata history yo muri Bibiliya,
kandi n'ikindi niyo wanarije usanga simbizi bo reka iyo topic sinyitindeho cyane kuko yari example reka twigire muri business kuko niyo nashatse ko tujyamo ariko nanone kugira ngo uza resise muri business ugifite ibyo bintu birakugora reka nkwereke nk'akandi kantu ikindi kintu bakoresheje kugira ngo bice umunyarwanda ntabashe kugera kuri objectif ziwe muri societe yose yo kwisi ikintu nabonye gituma abantu bamuvinga on ni ikintu kirwa sexuality muri societe yose ifite ukuntu yikora sexuality y'abanyarwanda hari abasista nabonye bitwa ngo bashangazi bakoze ejo bundi bacteria agiye kubasura mbona amakomenti abantu benshi babatuka mu kirokore no mu kisilamu ariko big up shangazi big up na mutima w'urugo mukomereze hariya en fait iyo sexuality yabashije gukorwa bijyanye n'umuco abantu babaho uko babyifuza uzajye muri za Switzerland ujye muri za Lesotho ujye muri South Africa ujye mu biriya bihugu bindi bigifite imico yabo uzasanga ukuntu sexuality yabo bayikora ukuntu babanyemo nayo biri mu bintu bituma batera imbere ariko twebwe twafashe y'abazungu ntituyiriho y'abanyarwanda ntituyiriho umwana w'umuzungu agira imyaka 18 akaza gupresenta umukope we ababyeyi be kuko bazi ko aho kugira ngo atakaze igihe cyatekereza ku gitsina gore cyangwa se aho guta igihe cyatekereza ku bagore afite girlfriend ikibazo cyakemutse abo ni abazungu b'abakristo abisilamu nabanye nabo mu bintu by'ibirwa hirya no hino umwisilamukazi kubera iwabo ngo bemerewe kuba vierge kugira bashyingiwe akora icyo bita sodomi mbere yuko ashyingirwa bamukorera inyuma uriya mugabo ugiye kumurongora akumva ko azanye umugore uri isugi mu Rwanda rwacu ngaho kera byari nk'ibyo wagombaga gutaha uri isugi iriya mihango yose urayizi cyangwa se warayumvisha ariko uyu munsi a 18 ans weretse umukopine w'ababyeyi bakwirukaho n'umugeri ikibazo n'ujya no kurongora nyuma ya 18 ans uzazana umugore amusore gukoresha ikigambo cyo mu muhanda ufite ikibase utagifite igitsina kuko buri wese yamugeragejeho so none se umuco nubushye urajya no kubikora umvishe wijajaye ugenda ufite ubwoba muri gukora icyaha so hari ibyo bintu batwangije byo kutwicira umuco bituma dutakara generation ya kabiri ni abapapa bapapa bo noneho ibyo maze kuvuga nibyajyaga mu mitwe yaba sogokuru mu mitwe y'abapapa noneho bo barabishe kurushaho kuko bo bize mu bazungu bafata training zabo bagendana nabo basangira nabo bo babaye civilize 100%. ariko ikibazo civilisation bafashe ntabwo ijyanye n'u Rwanda ntabwo ijyanye na Afurika ufite baranyazwe zirahera na niyo mpamvu nibo bashutswe nibo bafashe imigoro batemagurana twebwe tuvuka tubona abantu bari gutemana uyu munsi twebwe noneho turi bitangaza kurusha abasogokuru n'abapapa deja twebwe abenshi muri twe abari kureba iyi video ndibwira nka 70% kibuze umwe uri imfubyi ku mubyeyi umwe cyangwa se ufite umubyeyi ufunze niba udafite n'umubyeyi ufite uncle cyangwa aunt wapfuye 94 cyangwa se ufunzwe kubera story yo muri 94 uyu munsi buri mwana tungana ahorana kaniga afite akababaro ku mutima k'umuryango we n'umuryango w'abaturanyi be turi muri generation yahuriranye nuko internet igezweho turi muri generation communication irihuta cyane uba wicaye hariya igitarama ukabasha gufata amakuru ari kubera New York akihaba ako kanya abereye Tokyo ukayabona ako kanya uyu munsi abantu bari kubasha gushobora iyi generation ya communication na internet n'abantu bafite imico yabo abantu bafite base zabo bakazigendera niyo mpamvu uzasanga umufaransa aracyarya fromage de chèvre mu nami aracyarya kurenzaho umuvinyo wakure Bordeaux ariko ntibizamubuza kumenya ibyabereye muri Togo ikintu dutaniyeho
nuko bafite imico yabo, twebwe twaratakaye. So nta burere dufite, nta muco dufite ukwemera kwivangavanze. Niyo mpamvu uzasanga amaniga menshi yibera muri drug addiction, sexual addiction, no mu bintu byose ugasanga ikintu cyose bashyizeho addiction, kubera nta bundi buryo afite bwo kubaho ufite ubuzima bwe bwabaye. Voilà. So noneho rero nkaba ngira ngo niba mumaze kumva abo turibo ko twatakaye, mureke twambure ibyo byose biturimo, dufate icyemezo cyo kwambara ibishyashya. Ngewe uyu munsi programme ndi bubakonsiye ko twambara nuko tubanza d'abord kwitwa abanyarwanda, tukabanza tugakora research, twazishaka mu bitabo, twazishaka muri internet, twashaka ariho hose, tugashaka igisobanuro cy'umunyarwanda. Mbere ya byose tukabanza kongera kwimika ubunyarwanda mu mitwe yacu. Nitumara kugira abo turibo turadukoze nka fondation cyangwa foundation, noneho dutangire tugire kuri cya kintu bigeze bavuga ubushize kitwa ukwigira, kuko nabyo biri muri karakteri y'umunyarwanda. Twije gukora business nkuko natangiye mbasobanurira igisobanuro cya business, dutangire turebe ikibura, icyo kibura tutangire tugihereze igisubizo. So ubwo rero ko niyemeje uyu munsi kutarenza iminota 20 byanze bikunze, reka bite ko nibukira kuri kategori nari nababwiye z'abantu batatu bigora gutangira. Umuntu wa mbere ni umuntu wigeze gutunga ubu akaba akennye. Umuntu wa kabiri ni umuntu wavukiye mu butindi akaba kiburimo. Umuntu wa gatatu ariwe ndibuze gushyiraho nk'iminota 2 kameme yo kumuvugaho, ari naho ndi burangirize, ni umuntu utuje ubaho mu cyo twita ubuzima bwiza. Abo bantu akenshi nibo batera ibibazo iyi societe, na nibo bari gutuma societe yacu ikomeza gupfa kurushaho. So reka njye kuri step by step. Umuntu wigeze gutunga ubu akaba akennye, ufite uramuntu kumugira inama biroroshye, kuko kumubwira kwiyahura biroroshye, no kumubwira akava ku bintu akongera akazamuka biroroshye. How? Uriya muntu harimo abanyantege nkeya, aricara akareba akabona aho yigeze agera kugira ngo azahasubire biragoye. Ubwo rero agahitamo kwicarira. N'ababonye benshi abo mu Gifaransa meme babita abakoroshari, kandi abakoroshari benshi usanga kera barabakire just kubera afite ubunebwe bwo kongera gutangira. Ariko ufite inzara, ufite akantu kamurya ku mutima, ako kantu niko nakomeje kuvuga, kakarwara ko kwifuza, kakandi karangira ari uko uriye umuti. Kandi ngira ngo urabizi ko nta muti uryohera ubaho, umuti wose urabura. Niyo batawuguhaye ngumwe barawugutera. Uyu muti bawuguteye mu rushinge cyangwa muri serum birakurya. Noneho hajeho n'ikibazo cyo mu nda bakagucishamo ingatere, aho ngaho urabizi n'urundi rwego. So bari abantu kugira ngo bamwe umuti biroroha, kuko baba bazi icyo barwanirira. Burya iyo bakubwiye ngo haguruka uve n'uyu mujyi ujye hakurya, hari igihe utangira kwinyotora nk'abati, ariko se ubundi ngiye guca mu ishyamba harimo amahwa n'ibiki, ni ikindi buze kubona hakurya hari. Burya iyo utazi ikintu ntabwo ukizi, ariko uriya muntu wigeze arungurukayo, niyo mu iryo shyamba haba harimo intare, afata amacumu akavuga ati nzayica ariko nkagere. Biroroshye rero kugira bariya bantu inama. So niba friend waravutse muri famille yishoboye, warigeze ugira umuboyi wanyu, warigeze utembera ukajya Niagara kuri Falls, ujyaniwe muri picnic n'ababyeyi, niba warigeze ukora business yawe ukigurira akamodoka kawe uyu munsi ukaba uri down, ntabwo cyari igihe cyo kuryama. Get up and get it. Kandi akwizenze kunyumva cyane. Umuntu wa kabiri ugoye kandi utanagoye nawe ni wa wundi w'umutindi utarigeze ubigeramo. Uriya mutindi niyo wamukubita ubuhiri ukamubwira ati simbuka uhagere, akakubwira ati ndeka nicarire njyewe ndanyuzwe, wamuhuye gusa. Burya kugira ngo umutindi, umwana w'umutindi wabuvukiyemo akaba kiburimo, kugira ngo ahindure mind ye, wongere uhindure settings zayo, ni uko umufata ukamwereka ibiri hakurya, cyangwa se nuko agira amahirwe par accident akabibona. Ariko